Papa, ndabizi urashonje, kanze nkugaburire. Mukobwa wanjye, hano hantu washaka agati noneho ko kunywa. Reba byose, uhitemo akantu wumva kakunezeza umutima. Mwana wanjye, ngo ufite uri ikinege, niyo mpamvu nagomba kukubabaza. Undi se ko nabuze n'icyo mfa? Hanyuma si byose, aya si amaji, asa amata, si imigati, ndetse bya bintu by'abana. None se ndafata iki? Fata icyo ushaka, ubwo nta kibazo rwose. Ubundi nabuze n'amahitamo. Wahisemo se ahubwo ko buri uburenganzira bwawe? Nabuze icyo mfata. Uhitiremo njyewe se? Uhitiremo amata. Aya mata ntabwo ari sawa? Sawa. Ngaho kura mubanze wumve, noneho wumve ukuntu ubanza ukanyenyere, ubanze wumve ukuntu kameze neza. Nzamufungure. Hariho mwana w'ikinege mfite, hari undi nkorera. Ngaki. Kandi bakora. Same! Same ya! Same! Same! Same ya! Same! Same ya! Same! Same ya! Same ya! Same ya! Same! Same ya! Same ya! Ubaye iki? Ubaye iki ariko? Urimo urizwa n'iki? Ceceka. Ceceka ariko. Ceceka nyine umbwire icyo ubaye. Ubaye iki ariko? Wenda kubwira mama, arambwira ngo teta yapfuye. Teta? Teta nyine se umuntu utabyumva, teta yapfuye. Ah! Teta twamukundaga. Ah! Teta mwana wanjye, naragukundaga. Teta mwana wanjye, naragukundaga teta. Mwana wanjye w'ikinege, urupfu ndamutse ndufashe narufata narukanda. Papa, atsa imodoka tugende. You think say they wise? Atsa imodoka tugende. Nakubwiye ngo atsa imodoka tugende. Uretse ko nakubona. Papa, atsa imodoka tugende. Oh my Ariko papa God. ntabwo wumva. Ese urinde uri he ko nakubona? Wahindukira urebe inyuma yawe. Se mwana we, ko nzi ko ari njyewe wagushyinguye, ni wowe ninde? Yego nyine ni njyewe. Oya, we ntabwo uri umwana wanjye. Umwana wanjye naramushyinguye. Papa, uranyanga. Oya, we ntabwo uri umwana wanjye. Papa, usigaye unyanga. Umwana wanjye naramwishyinguriye. Papa, usigaye unyanga. Ntabwo uri umwana wanjye. Umwana wanjye naramushyinguye, ndabizi neza ko namwishyinguriye nkanjye se umubyara. Ntabwo uri umwana wanjye. Papa, wanyanze koko. Oya, ntabwo nkuzi. Ahubwo se waturutse he? Teta wanjye naramwishyinguriye, nshyiraho n'ururabyo, nandikaho n'izina ku musaraba, ndataha turakaraba. Nta wundi mwana ngira. Si wowe, ntabwo uri umwana wanjye. Papa, wanyanze. Papa, wanyanze koko. Oya, ntabwo uri umwana wanjye. Turashize none. Papa, ugiye? Ngiye kwiduka. Gukora iki? Nari ngiye gushakayo imigati. Papa, ndabizi urashonje, aze kugaburira. Oya, sinjya ndya imigati y'abazimu. Ndakubwiye ngo fata urye. Apostle, we hear of this. Irya vuba kandi utarya. Komeza urye. Ahubwo se kutarya irya wewe. Turashize none. Mwana we, ndahaze pe. Nsigaje no kujya muri toilette. Ngaho genda rero. Kutihuta, mu minota 4 mba nkubona hano. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Ah. Papa, wananiwe se? Mwana wanjye, wampaye agahenge ko wapfuye nyigukunda, wamburuka amagahenge. Yego, ndabizi ko twakundanaga, yego, kandi ntanapfuye, ariko n'ubu nkunda cyagukunda. Wambabariye se ko nzabyara undi mwana? Basi rwose ndakwinginze, mpa agahenge niryamire, nigire ku kazi. Rwose mbabarira, ndakwinginze we, ndeka rwose. Ubundi se ko hari umbwiye ngo ugiye kuri toilette? Ahangaha ni kuri toilette? Hariya hari toilette nari ngiyeho. Hariya ni mu rugo? Oya. Ese papa, koko usigaye unyanga? Ntabwo nkwanga, ariko ntabwo uri umwana wanjye. Umwana wanjye igihe ninjye bamwishinguriye neza rwose mbireba. Turaza tumaze gushyingura, turaza mu rugo turarira, ariko ubu ngubu rwose ntabwo uri umwana wanjye pe. Papa, mbikuzimu. Teta, ndakwemeka ni winankurikira. Umwana wanjye naramuhambye. Winamunyibutsa, kuko ushaka kumunyibutsa urongera kuzana ibyo kunkurikira. Ntabwo umwana wanjye yari umuzimu, yari umwana witonda. Wimunyibutsa, ubu yibereye mu ijuru. Niwe ujyana ibiryo abashyira abamarayika, niwe utekera Imana, niwe ukora jus, akigira muri Edeni agasarura imbuto, agakora jus, agaha Imana ikinywera. Wowe w'umuzimu urankurikira, uri igiki? Papa, ni uko umbwiye. Ntiwongere rero kunkurikira, urumva? Umwana wanjye we yibereye ku Mana. Naho ibyo kuza umbeshya, umbeshya, ubeshya, ubeshya ngo uri umwana wanjye, we ntabwo uri umwana wanjye. Umwana wanjye ntabwo ameze gutyo. Ahubwo rekana nigendere. Ngaho genda, ariko nawe uraza kubibona. Toka wewe. Papa, uranyanze. Toka. Papa, uragiye koko. Vayo. Hashize igihe, ubu nyine turacyari muri ako gahinda. Chéri, ndabona brother aje, reka manze muvugishe, ubwo turaza kuvugana. Bro, biteze? Wallahi nari mpfuye, ibyo bireke, nari mpfuye. Byagenze gute se? Mbwira, byagenze gute? Mera ukuri hariya mu modoka, sinzi ukuntu byagenze. Teta yanteye, ubu nirukanse imisozi dondorera do. Wonde? Teta yanteye, ndiruka nkajya ahantu hose nkamubona, najya ahantu hose nkamubona, nakata ahantu hose. Aya. Yiwe data we. Teta twahambye, twebwe ubwacu twamwishyinguriye duhari. Teta se yaba yaragarutse gute? Ibyo byihorere, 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 njye ntabyibone nose ubu njye ndi umusazi. Umva, ahubwo ntago wasaze gusa, ufite depression. Reka mpamagare mu rugo mbabwire yuko Oh, Teta ankoreye ibintu ku buryo ntazapfa nabyibagiwe no, mu bro, buzima. Umva nkubwire, wagize depression. Reka mbwire mu rugo ko wasaze, ahubwo baze tukujyane kwa muganga. Kwa muganga hehe se? Kwa muganga? Njye ibyo nkubwira, urabona njyewe ndi umuntu w'umusazi ku buryo ntazi ibyo nkubwira njyewe. Uretse, umva, umuntu twaramuhambye duhari twese tubyirebera, urimo urambwira gute se? Hanyuma se, Abandi- reba, nirukanse inkweto inshikiraho, ndiruka. Wasaze nyine, wasaze. Ah, ufite ibindi bintu mu sawa. mutwe. Sawa, reka nsare, sawa, reka nsare, nta Ni wasi. umwana wawe. Ibyo bireke. Ibisazi. Ibyo byihorere. Byarakunaniye kumwikuramo. Teta ibintu ankoreye. Bro, iyo ni depression. Ndabizi wakundaga umwana wawe, ahubwo kahamagare mama bakujyane kwa muganga. Ariko sister, kutanyumva koko? Urabona n'imyaka tumaranye, ngende umusazi ntazi kubona ibintu ngo nze mbisobanure ko nabibonye. No brother, erega nanjye ndakumva, ibintu nk'ibyo nyine ntabwo wabasha kubisobanura kuko wakundaga umwana, kandi nanjye ari njyewe. Ari wowe wakora iki? Waza ukabimbwira wabibonye, hanyuma njye nkaguhindura umusazi? No brother, winyumva nabi. Nkumva nabi, numva nabi Ni iki? umwana wawe, ikintu cyose navuga ntiwabyumva, ariko winyumva nawe, wagize depression. Nayo nagize jyewe, nakubwiye ngo umwana wanjye twahuye, niriwe niruka, kandi ubyumve nk'ukuri, ni ukuri, setu. Reka tureke gupfa ubusa, sibyo? Ugende ujye kuruhuka, nanjye njye koza ibyombo nze nkugaburire, sibyo? Brother! Bro! Zanira isabune! Neri, akira isabune. Teta, ni wowe? Teta, babimbwiye ndabihakana. Teta, uradushaka iki koko? Teta, ni wowe? Ni icyo utabona kubera ngo ni wowe wankubitaga, wari uzi ko nzagenda ngahera. Fata isabune woze, ni njye Teta. Oya, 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 oya! Bro! Bro! Neri, wagabanyije urusaku, fata isabune ujye koza ibyombo utagenda. Teta, ko tutakwangaga? Teta, Teta, waduhaye amahoro koko? Nyine njye ndaguha amahoro yuko ugiye koza biriya byombo. Teta, ngambwe urashaka. Teta, twaragukundaga. Teta, ni iki kintu kibi twagukoreye ku buryo ushobora kutuzengereza bigeze aha ngaha? Ndabizi mwarankundaga, ariko ubu ngubu musigaye munyanga. Oya Teta, ntabwo twakwanga, ni ukuri. None se twabana n'umuzimu? Teta, twabana n'umuzimu? Ndetse ndi umuzimu? Mwarankundaga, ariko ubu ngubu ntabwo mukinkunda, musigaye mumbona mukampunga. Teta, twabuzwa n'iki kuguhunga? Teta, uri umuzimu erega. None se ubu twabana n'umuzimu, Teta? None nintabana namwe ndajya he? Ko hepfo iriya nta muntu n'uyu n'umwe nziyo? Gira uti umuzimu, ugenda nawe ubane nabo, dore nawe warapfuye. Ega nushake wirakaze, n'ubundi n'ibyo wigira tuzabana. Teta, Teta, nawe tugirira imbabazi. Teta, tubabare. Reba abaturanyi ba hano, hagize umuntu uza hano akagusanga babizi yuko twagushyinguye. Teta, watubabariye? Wagira ngo ndi umuzimu. Ubu se mu kanya se wowe wambuze, njye sinari ndi kukureba. Nyine uri umuzimu Teta, ugomba kubana n'abazimu bagenzi bawe. Teta, tubaba Teta, nawe tugirira impuhwe basi, ko twe tugukunda, kubera icyo wowe umaze kutwanga? Ntabwo ari njye wabanza, ahubwo ni mwebwe mwanyanze. Maze Teta, turabana n'umuzimu. Njye se ndi umuzimu? Teta, abantu hano twakoze ikiri, abantu baraje barabizi ko wapfa, hagize nk'umuntu uzana akagusanga, Teta. Rega ni mwebwe mwenyine niyeretse, nta wundi muntu wigeze mbona. Teta, watubabari, tugirire impuhwe rimwe, zigirire sa niba njyewe Isabune utanazi. wayibakira, natinze. Ako se bro, ntago wumva? Ntago nakubwiye ko Teta isabune Teta se yayindi? yazanye nora? Nese ubu ngubu uyu ntabwo ari Teta? Ntabwo urimo uramubona? Uwuhe se? Bro, uyu nguyu ninde turimo turareba? Uwuhe nyine, ko nawe ndeba? Nese ubu ushatse kumbwira yuko umuntu duhagararanye ndimo ndareba wowe utarimo uramubona? Ariko warasaze, uraburwamo. Teta umbwira ari hehe? Teta umbwira ari hehe? Bro, mba uyu nguyu ntabwo ari Teta. Ari hehe? Teta, uri hano? Rega ntakwiyeretse ntiwambona. Teta, wambabariye koko? Nkajya mbababarira. Ubu se nimbababarira njye nkagenda nkabana n'amazimu, ubwo byo birabamara? Ngaho basi jyana umwe muri twebwe, basi umujyane mugende mu bana. Mbababarire? Reka nze mbereke. Ngiye gutwara umwe muri mwe, tugende tubane. Uwo ndi busige ntabwo azongera kumbona hano. Teta, ibyo ndabyumva cyane. Hitamo uwo ushaka, nta kibazo, umujyane umwe, ariko asigare afite amahoro. Brother, ibyo bintu urabishyigikiye? None nagirane? Teta, tora uwo ushaka, nta kibazo. So ndajyana ndera.